Izina rya Yesu Kristo nitwa Pasi Prasidini, nk'ibisanzwe nk'uko tumenyeranye, tuba tumaze iminsi tutaganira bitaduturutseho, ariko Imana yacu yongeye kuduha akanya ko kuganira ijambo ry'Imana. Ndaza kubasaba kwihanganira amajwi muza kuza kumva hirya no hino asakuza, yo umuntu buri wese afite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ashaka kuvuga, cyangwa se abantu bagakina kugira ngo nabo babone uburenganzira bwabo, natwe tugire ubwacu bwo kuganira ijambo ry'Imana, kandi twese bifatanyiriza hamwe kuzana ibyiza. Rero muri aya masaha nk'angaha nongeye kuza imbere yanyu nshima Imana cyane ko igiturinze, abemwe abegewe abe n'imiryango yacu twese Imana iraturinze, ndetse n'ahagaragara nk'aho hari ibitagenda Imana ibifite uburyo izabikemura mu bundi buryo, kandi hahirwa uwihanganira ngo imugerageze, niko ijambo ry'Imana rivuga. Kuko namara kwemerwa azabika ikamba ry'ubugingo buhoraho iry'Imana yabikiye abayitegereje bose n'abayizera. Rero Imana ibahe umugisha aho muri hose, aho uri, waba uri ku buriri bwawe uryamye, waba uri mu kazi kawe uri gukora, waba uri mu rugo uruhuka, Imana iguhe umugisha. Waba ufite ibindi bintu byo kugora by'uburyo butari bumwe, dore ko bitabuze muri iyi si, dore ko bitabuze muri iyi minsi, ariko Imana yacu iri hafi yacu, ikomeza kubana natwe. Umunsi ndagira ngo tuganire akamaro ndetse n'agaciro ko kubaha, ndetse no guha agaciro icyo ufite abandi badafite. Akamaro ko kubaha abagukikije, ndetse no guha agaciro icyo ufite abandi badafite. Hariho ibintu wowe ushobora kuba ufite kano kanya, ushobora kuba ufite amaguru ugenda, ushobora kuba ufite imodoka ugendamo, ushobora kuba ufite uburiri bwiza uryamamo, ushobora kuba ufite ibintu bitandukanye wowe ufite ariko abandi badafite, ariko nanone ukaba uri kubiriramo uvuga ko bidahagije. Ariko ndagira ngo uyu munsi wa none abantu benshi bakunda kuvuga ngo si byiza kunyurwa, kuko iyo unyuzwe ngo ntabwo ugera ku bintu byinshi. Ariko ntekereza ko uramutse utanyuzwe ushobora no kutabona bya bintu ukeneye, kuko bishoboka ko utabibona bitewe n'uko ushobora kurwara za ndwara zo mu mutwe zishobora kuguteza ibibazo, wamara kuzirwara n'ubundi bya bindi waririragamo n'ubundi ntubitunge bitewe n'uko igihe cyawe kirangiye byihuse. Ntekereza ko ariko wenda dushobora kuba twabireba muri ubwo buryo muri iyo angle. Rero ndagira ngo uyu munsi wa none dutekereze, ese bya bindi bikuri imbere, bya bindi ufite, bya bindi utekereza ko ntacyo bimaze, bya bindi utekereza ko ukeneye ibindi birenze, bya bindi bituma urara udasinziriye, ntihari umuntu ushobora kuba abikeneye kandi abiyindiriye, ku buryo uramutse ukoze ikosa gatoya akajya muri wa mwanya wawe, ngira ngo waza kubona agaciro ko kuba umwanya wari ufite kandi ukaba wawutakaje. Reka tuganire amagambo turi buze gusanga mu gitabo ni cya Esteri. Esteri ni igice cya mbere, turaza kureba ku murongo wa 11. Ngo bazane umwamikazi Vashiti imbere y'umwami yambaye ikamba, kugira ngo amumurikire abantu n'abatware ubwikunde. Umwamikazi umwami yanejejwe no kunywa vino, umwami Asuwerusi amaze kunywa vino ngo yumve umunezero muje mu mutima, aravuga ati reka nzane umwamikazi Vashiti umugore wanjye abantu bamubone, babone ukuntu ari mwiza, babone ukuntu afite igikundiro, babone ukuntu nashatse neza, babone ukuntu nahiriwe, babone ukuntu umugore afite ari igitangaza. Ariko Vashiti we bitewe n'igihe yari amaze ubwami, bitewe n'igihe yari amaze ku ngoma ari umwamikazi, bitewe n'ukuntu yari amaze igihe ategeka abaja n'abagaragu, afite abantu benshi bamuhereza umusavinga nk'uko mu gito mu Cyongereza, bimutera kutita mu mwami, kandi umwami ari we nyir'igihugu, bimutera gusuzugura itegeko ry'umwami yategekesheje abagaragu ngo ni uko yohereje abagaragu. Rimwe na rimwe hari n'igihe n'Imana igihugu itegeko riciye mu bakozi b'Imana, ikaduha itegeko riciye mu bahanuzi ndetse n'abigisha, ikaduha itegeko riciye mu bandi bantu, ikavuga ati ukora ibi n'ibi ngibi ukabisuzugura kuko biciye muri abo ngabo, ukibwira yuko kuko yatumye abandi bantu nta gaciro bifite, ukibwira yuko ufite agaciro kuko hari umuntu uvuga ngo njye nanjye nkorera Imana, kuba yavuze biriya atari igihe aciyemo ntabwo byari ngombwa ko mbyumva. Ariko birakureba, niko Vashiti byagenze. Yari afite umwanya mwiza wo kuba umwamikazi, yari afite umwanya mwiza wo kuba yubashywe, yari yubashywe cyane n'umuryango wari wubashywe, burya umwamikazi n'umuryango w'urubaba n'umwami n'umuryango w'urubaba n'abandi bantu n'ababyara bawe n'abandi bose, iyo uri umwami warubaho. Ariko ngo umunsi umwe urumva ko umwami yaranezerewe cyane, amaze kunezezwa na vino, amaze kuyumva, amaze kumva kamugezemo, niko bajya babyita ku bazinywa, kamaze kumugeramo, amaze kumva agapresiyo kaje, aravuga ati muzane umwamikazi, ariko nereka abantu ko mfite umugore mwiza, nereka abantu yuko nahiriwe, nereka abantu ko nzi guhitamo neza, berekane abantu ko umwamikazi ikintu yakoze yarabwiye ngo ntago nza, yanze kuza umwami biramubabaza. Noneho ngo hasi hari imirongo ntasomye, bitewe n'uko tuba dufite umwanya mutoya, abaza abantu ati iyo bigenze gutyo umuntu akora iki,
baravuga bati nta kundi byagenda ugomba kumuca kugira ngo nejo nejo we n'abagore bacu utazadusuzuguza n'abagore bacu nibwo ndavuga ibyanditse muri Bibiliya muraza kugenda mwisomera mukomeze hepfo mwasomere ngo aramusenda amaze kumusenda nibwo umwami yatumyeho mu gihugu hose aravuga ngo mugende mushakire abakobwa beza beza b'amasugi nibwo haje gutora mu mukobwa witwa Esther uyu ngo yatora ngo kubera yuko yari akeneye uwo mwanya yari yategereje yari amaze iminsi asenga akeneye uwo mwanya abantu benshi rero barimo bararirira mu bintu abandi bakeneye uravuga uti igihe imodoka yanjye yashaje ariko hari umuntu ugenza amaguru kuva yaba hatarigira yicaye imodoka uravuga uti inzu mbayemo njye nduva nahindura ntabwo ihagije ntabwo nsinziriye iyo mbitekereje ariko wibuke yuko hari umuntu uri aho ngaho kurya no kunywa basohoye mu nzu inshuro eshatu cyangwa enye bamaze gusohora mu nzu inshuro umunani cyangwa inshuro ijana nshobora kuvuga inshuro ijana ukumva ok reka dufate nk'umubare w'abantu w'igihe kirekire igihe kirekire inshuro nyinshi bimubayeho ni igihe cyiza rero n'icyo kwibuka yuko ibyo ufite ari iby'agaciro kuko hari abatabifite kandi babikeneye kandi babisengera kandi babirarira amajoro basenga babyuka mu gitondo babyifuza ushobora kwicara ukavuga uti nashatse udafite ubushobozi amafaranga ni makeya ntabwo yinjiza cyane ariko hari umuntu icyo ngicyo wowe ureba ukabona ko kidafite umumaro hari umuntu ku ruhande rwawe uvuga uti yaba bari babikinaye yaba nari mbifite yaba ari ibyanjye biriya yaba ari biriya ari igihe wari ubifite rero uyu munsi wano ndagira ngo nkwibutse yuko icyo ngicyo wowe wita ko kidafite umumaro ukwiriye gufata igihe cyo kugishimira imana kuko mu gihe kitari gitoya nutagishimira imana ushobora kucyangwa kandi nuramo kucyatswe kugira ngo kikugarukeho n'ikikugaruka kizagaruka gifite agaciro gakomeye cyane kandi uzagishimira bitari wabanje guca mu mibabaro myinshi njya mbona abantu benshi bajya bavuga bati yewe umugore yarantaye umugabo yarantaye none yaragarutse ndashima imana ariko ugasanga muri imbere yaho yuko avuga ngo yaramutaye nawe atari yitwaye neza ariko akenshi abantu tujya dukunda kuvuga ibintu abantu badukoreye twe ntitujya tuvuga ibyo twakoze ntabwo uri marayika ntabwo uryamye umeze gutya ku buryo umuntu azaga gukandagira hejuru gusa ibi uburyo bwiza bwo kubaho muri iyi si ni uburyo bwo kumenya wowe uburiwe n'ikikureba n'icyo ugomba gukora ukagitunganya atari kwirirwa ureba iby'abantu bakwiye gutunganya ku buzima bwawe iyo bikozwe gutyo rero isi yawe n'aho utuye haba heza kuko hari ibyo ushinzwe ugomba gukora iby'abandi bagushinzweho nabo bari bakwiye kubireba ngiye ndebe ibyo ushinzwe nabo ukareba ibyo ushinzwe apana kuvuga ngo ntiyakoze biriya ngo kugira ngo nanjye nkore ibi ngibi oya kuki ari ubanza ariko ubundi atari ubanza banza ukora ibyiza nawe akwigireho nkunda kuvuga icyo kintu umuntu ukoze ukora neza abandi barebere ku neza yawe noneho bahindukire apana kuvuga ngo nyabuza kumva umuntu avuga abantu bavuga ngo nawe nahwenda kanaka ngo ntiyanyerere imbuto ngo niyo mpamvu ngo ibintu byo gusenga n'agakiza ngo ntakibirimo ariko n'indi wundi wo gutunga kugira ngo bakorere imbuto kugira ngo ukize kuko ugakiza ari ngombwa kuri wowe gutunga imana ni ngombwa kuri wowe iyo abandi bose bashirira hariya bakaryama bakarambarara ukwiye gukomeza ibyaha kuko n'ubundi baramutse bakijweho ntukizwe ntacyo bikungura umuntu yapfuye akava kuri iyi si nibwo yakomeza kubaho we ntacyo bimwungura icyo nagira ngo ukimenye neza umunsi uzaba utakiriho wowe kuba isi izakomeza kubaho ntacyo bizakungura nubwo yaba iriho abana bawe niba ari umugabo wawe ibyo ntacyo bizaba bikikunguye kuko ubuzima bwawe bufite agaciro kuko uriho urashima kandi ukababara kuko uriho unezere ibyo ukiritika n'ibyo wemera n'ibyo utemera ubyemera no kuriho icyambere no gushimira ubwo buzima nabwo ufite urabasha kugenda abantu umunsi wa none bari mu bitaro avuga ati mpano yongeye kumpa impano y'ubuzima ukongera kumpa kwicara nkaganira n'abandi ukongera kumpa kuvuga neza ukongera kumva umwuka uzamuka neza ukongera kumpa byibuze kurya kabiri ku munsi basi cyangwa se rimwe ku munsi hari uvuga uti mpano nyiringabo nakoze icyaha iki n'iki nakoze ikosa iri ngiri n'iri none ndafunze ndi muri gereza mpano nyiringabo uyu mwanya w'imyaka uyikuyeho nkongera ngasura mu buzima busanzwe nkagira kwidegembya no kujya hanze nk'abandi bose nagushima nakora ibyiza birenze ibyo ngibyo witegereje neza usanga buri muntu wese afite ibyo yagashimye imana ariko iteka ryose amasaha menshi turagira yo kurira no gutaka no kuvuga ngo ntabwo bimeze neza uku gusuzugura rero nahoze mvuga abantu basuzugure ibyo imana yabahaye bamwe na bamwe hari impano imana yabahaye zo gukoresha mwe bikaba impano yo kubigira neza rimwe na rimwe ukajya wicara ukavuga turi kubindi bikorera iki binyungu y'iki imana iguha impano yo kugira neza ikaguha n'ibyo utanga imana iguhaye impano yo kwihangana ukavuga ngo nihangane igihe kinini hari umuntu wananiye kwihangana ufite ibibazo mu mutwe ubyara ku biti ku binini by'uko umutwe umubereye nabi kwa kwihangana si uko wowe ushoboye ahubwo ni umutima imana iba yaraguhaye
uwo mutima Imana iguhaye uguhanga ukoreshe mu bantu. Iki ni kindi ngira ngo abantu benshi mu bimenye neza nange ndabizi impamvu mbivuga nuko buri impano yose Imana yaguhaye, buri impano yose ufite ntago ari yawe, niyo gukoresha mu bandi bantu. Umunezero no gukoresha mu bandi bantu, ibyishimo byo gukoresha mu bantu, ikintu cyose ufite ku buzima bwawe ushoboye ntabwo gishoboye ku bwawe, gishoboreye abandi bantu, kuko nabo hari abandi bantu Imana yashyizemo ibyo ukeneye. Ariko ikibazo wenda ni uko wakwibaza uti kuki ushobora kuvuga uti njye ntabwo mbibona ntabwo babimpa. Tegereza, niba adakora inshingano zabo ntabwo ari byo uzabaza uzabazwa izabo. Kora izawe rero. Uyu mugore rero, uyu Vashiti, uyu mwamikazi yahaye umwanya Esteri, kandi Esteri yabaye umunyamumaro. Umunyamumaro ukomeye cyane yakijije Abayuda, yakije Abayuda kurimbuka ubwo umwanzi wabo Haman yaragiye kubamanika, kubamanikisha. Ariko Uwiteka akorera muri Esteri na Moridekayi. Esteri ajya ku bwami, aba umunyamumaro. Ariko wenda wenda ushobora gusanga Vashiti ari umwamikazi wa Fresheri, kuba ameze neza, b'abadamu babakeye, ugasanga ntashobora kubaha urugo, ntashobora kugira ikintu cyiza akora, no kumva yuko kora ko afite Fresheri ibyo birahagije. Wa mugabo wumva yuko kuba boss nta kintu na kimwe ashobora gufasha umuntu bashakanye mu rugo, ntashobora kugira akantu gato mukorera, ntashobora kugira ikintu runaka, ntashobora no guterura n'itasi yamwereyemo ngo ayitereke hariya ngo nukore ko ngo ari bose ari nyakubahwa ngo ni umugabo. Ibyo ngibyo uri kuba Vashiti, uri muri abavashiti. Ariko hariya hari Esteri, hari Esteri utegereje, ategereje uwo mwanya wowe uri kwita ko udafite umumaro, ibyo ngibyo uri kwita ko nta kamaro ntacyo bikumariye. Hari ba Esteri benshi ibihumbi babikeneye. Inama nakugira rero nshuti yanjye uwo nkurikiye, ni uko ikintu cyose Imana yagushyize imbere ugomba kucyubaha, ukagira agaciro, kandi ukumva yuko Imana yakiguhaye kuko ari wowe ugishoboye, kuko ari wowe ugikwiye. Ibindi rero iyo Imana izana andi mahirwe ya kabiri, ariko amahirwe ya mbere yari wowe, ni wowe wari ukenewe. Rero reka ushaka ibindi bintu, ahubwo wowe ihanganire muri ibyo ngibyo. Niba ari ikigeragezo ufite, ikihanganiremo. Niba n'intambara ufite, izihanganiremo. Ariko ikintu ndiyo ngira ngo nahagarariyeho cyane, ni ukuvuga ngo wisuzugure icyo ufite kano kanya, kuko wenda wasanga icyo ngicyo usuzugura hari undi muntu ugikeneye. Imana iguhe umugisha. Reka dusenge. Mana ndagushimiye, ndaguhimbaje kuri Imana nziza, ndagushimiye ku murengezi w'ubugingo bwacu, ndagushimiye ko uhoraho kandi uzahoraho ibihe byose. Ndasengera uyu mwene Data mushiki wanjye umurikiye mu izina rya Yesu Kristo, ngo muri aka kanya nk'aka ngaka Nyiringabo yubahe icyo wamushyize imbere, yubahe icyo wamuhaye, kuko nimba ari n'ikigeragezo abonemo nuko ari bubashe kukishobora, nuko ari bugishoboye, dore ko ataranapfa kugeza uyu munsi azikizize. Rero ndamusengera umwongerere imbaraga zo gukiranuka no kwera, ndetse no guha agaciro icyo wamuhaye kugira ngo agisangize abandi, iyo ari icy'umumaro. Icyo gikomeze kuba icyawe byose, bisabye Imana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nshuti yanjye ndagushimiye. Imana ikomeze kuguha umugisha no kwishimira. Icyo ngusaba no gukora share na subscribe aho ngaho nyine, ukora aho hasi ukore subscribe, yongeze ubundi na sharinge. Ndagusabye wowe uri gufungura iyi video ntuveho niba utarigeze ukora subscribe utayikoze. Imana iguhe umugisha rero muri Pastor Placide, nejejwe nanone kongera kubana nawe mu bihe nk'ibi ngibi, kandi Imana ikomeze kukwishimira, kandi icyuba cyayo gikomeze kugaragarira ku buzima bwawe. Amen. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane.